Ariko banza utubwire ukuntu byatangiye, ukuntu mwaje kwiyongoza gukunda bashiki b'inshuti zanyu. Byatangiye gute? Mwanganaga mute? Mwahuriye he? Banza tubwire kwanza mwanganaga iki, mwahuriye he? Ibindi ndaza kumva. Bling bling nini hano naka bling nakubita kabisa, ndi umusitari kabisa, ntabwo ari ibyubu. Wari ufite imyaka ingahe? Ni byange byadoresa nyine, ntabwo nibuka imyaka, ntabwo nibuka, ariko ni kera muri za 45 hafi aho, hafi aho. Ariko ncika ubwoba ndakamuha aragasoma. Noneho hashize nk'iminsi 3 ati babaye nakoze icyaha mani mbabarire. Amubwira ati mukakarete kamwe ukamwaka. Aho yadupfundikiye ntabwo oya watubwije ukuri ko oya tubwize ukuri. Aka kabaruwa ndakakwandikiye uzajya uhora ugasoma kakongerera imbaraga. Oya oya mukunzi wanjye sheri, ngukunda urukundo ruhoraho. Twongeye kubaha ikaze kandi tubasuhuza aho muherereye hose, impande zose z'isi, Afurika muri rusange, ibihugu by'abaturanyi, igihugu cyacu cy'u Rwanda muri rusange. Tubahaye ikaze kandi turabakunda cyane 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 cyane. Iburyo bwanjye hari umugabo mwiza cyane muri iyi si, icyamamare, ngeraho icyamamare ariko njye nziyeka amazi nivugira ibyanjye. Iburyo bwanjye hari umugabo mwiza kuri iyi si, hari marayika wanjye Imana yampaye. Ndagira ngo muhe ikaze asuhuze abakunzi bacu. Hari abaje bwa mbere kuri Jenny and Bertrand Show, bwa mbere bari guhita bafungura bagahita bavuga bati yewe uyu mumama n'uyu mupapa ngiye kureba iki kiganiro cyabo. Ndagira ngo ubibwire, ubabwire uwo uriwe kuri nge, ubabwire mbese ubibwire muri rusange. Tuguhaye ikaze sheri wanjye. Murakoze cyane bakunzi bacu, nanjye ndabakunda cyane kandi ndabasuje cyane mu byubahiro byanyu bagomba. Ndabasuje cyane rero ngewe ndi mwatubona nawe mpita mubyibwira. Rega ntarinze no kubivuga sho, hari ibintu byigaragaza ubwabyo, hari ibintu umuntu atarinze kuvuga bitabye. Oya bibabwire sha numve ko ugitekereza no kubivuga no kubyatura mu kanwa. Okay, ngewe ndi umugabo wa Maduduri. Uyu mureba hano witwa Maduduri, yitwa Nyakobwa, yitwa Budunyuri, yitwa byose byose byose. Rero ndumutware we. Ni ngewe mwumvaga, ni ngewe mwumvishe kuva kera, ni ngewe mwumvaga. Rero hari n'irindi zina ariko wihariye riri hese utari umugabo. Yego, ni ngewe Cyomoro wa Maduduri. Ninjye mwumvaga kera kera ataravuka, mwumvaga kera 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 ntaravuka ko ari wowe uzaba umutware wawe cyane. Imana ihimbazwe kubwe. Rero ndabasuhuje nshimira abantu bose bakoze subscribe, share, comment na like. Ni iby'agaciro haba barimo kuvana nabo barimo kugera mu kuri kw'Imana, kandi kudosha turabashimira. Ariko byahagaze hamwe byiyongere. Kandi dukomeza no kubagira mbo tumaze iminsi tudakora, ariko nta kibazo, hari impamvu twari tubirimo gutyo, hari impamvu gusa ntago ari mbi. Tubona no kubwira abatwandikiraga kuri WhatsApp twababuze, irungu ryatwishe, batwereka ko badukunda. Iyo bamaze kabiri batatubona baba bumva hari ikibazo, bagatangira kugira impungenge. Inshuti zacu rero muhumure, turi amahoro kandi namwe turabizwa muri amahoro. Sheri, bimeze bite? Bimeze bobo. Hanze aha bimeze bite? Hanze aha ni danger. Gute? Nabi cyane. Neza nako. Neza. Inkuru itarasakara ariko twumvise cyangwa twabonye, muri make iyo nkuru mwumvise meze gute? Ni bande wifuriza ibyishimo byiza cyane? Abo nifuriza ibyishimo Bamporiki Edouard na Gasana n'imiryango yabo, n'imiryango yabo, kuba bari hariya ahantu cyane cyane. Imbere ya byose ndashimira Perezida wa Repubulika ku mbabazi ze yabahaye, kudo chapeau our president kabisa. Yes, umubyeyi utanga imbabazi, ishema kabisa. Niyo mpamvu tuzamugwa inyuma, niyo mpamvu umubyeyi akwita akanyafu ariko nyuma akibuka umwana akababarira. Turamushimye nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuba yababariye bariya ababyeyi, imiryango yabo niyishime, natwe turishimye. Ni ukuri utishimiye ibyiza bya mugenzi wawe ntago nawe ubwawe bazishimira ibyiza bizakubaho. Ariko nkomeza cyane abantu baba bifuriza inabi za bagenzi babo, nkomeza cyane umuntu witwa inde Rafiki yangu, inshuti wanjye. Nde? Inshuti wanjye wajya kuvuga ngo mama riki nafungwe, ndamusabira gufungwa. Riri bamukatire 30 bamukatire baheremo burundu. Mutabazi pole sana, ariko ntegereje amagambo Mutabazi aza kuza hanze kuri imihanda avuga. Nta na make avuga. Harimo buri cyo avuga, ntabwo buri cyo avuga. Kuko cyambere yarahanwe byo. Yarakwiriye guhanwa. Ariko uko yahanwaga siko Mutabazi yashakaga. Uretse yarakwiriye guhanwa. Ku mbabazi nanone ahawe ni byiza, ariko yarahanwe. Ntibyavuyeho ko ntabwo Mutabazi yabura ikintu ari buvuge, kandi uraza kubitega amatwi, turaza kubireba. Oya byo kuvuga byo n'ubundi ni nka magambo aza kuvuga yanjye. Akira shira hadupinge. Gusa we ikintu aza gukora we agomba kwisubiraho Bamporiki. Kuko yasabye imbabazi agomba kwisubiraho. Yagahinduka. Njyewe nivugiye Mutabazi ibintu ari muzavuga uraza kuba bitandukanye. Perezida yarakugira icyizere akagushyira mu mwanya, urumva nawe wowe watatira iki igihango urandeviye. Noneho urimo urandeviye mu bwenge, uri kwibwirira uriya, kandi njye nivugiraga Mutabazi. Uraza kumva ibintu za kuvuga ibyo tubiveho sheri, twinjire mu kiganiro. Twahaga abakunzi bacu ikaze, tunifuriza imiryango iyo miryango yafunguwe ishya n'ihirwe no kwisubiraho nk'uko bivuze. So sheri, twinjire mu kiganiro twateguriye abakunzi bacu uyu munsi. Twagiyemo twinjiriye mu kiganiro deja. Twasenze. Ntabwo turasenga sheri. Ngaho senga. Mwami Yesu, turagushimira kandi turaguhimbaje, uri Imana nzima, uri Imana nkuru. Uwiteka ube Alfa na Omega muri iki kiganiro, dusengera abakunzi bacu n'abatwanga bose. Mana bigaragaze, turukana abadayimoni abo ari bo bose. Mana bazareba kino kiganiro kizabafashe kandi kizagera aho kibavana naho kibashyira. Mwakoze ko byumvise kandi ko bikoze mu izina ryawe. Amen. Amen. Guys, ikiganiro twabateguriye rero mureke mbabwire. Mperutse kuganira na sheri twa turimo tuganira utuntu duto tw'uturofa abana yanjye. Mbese ndavuga ni ibintu twanire shu tuzabiganiriza abakunzi bacu, kubera ko ni ibintu bishekeje, ni ibintu tutigeze tuvugaho kuva n'abana nawe, ni ibintu tutigeze tuzana mu kiganiro ariko kandi bishekeje. Nashatse kugiramo akantu k'agafuhe, ariko ndagira ndavuga na pa ese yabirenze akanyikundira akanyishakira, nkaba nitwa urubavu rwe, nkaba nitwa bavuye mu rubavu rwe. Shu navuyemo hano ndasha cyane, ubu hararangaye kuba navuyemo. Guys, yaruzuye ubu ngubu. Haruzuye. Ubu haruzuye kubera ko urubavu rwanjye nyine rurimo just. Kandi navuye mu rubavu. Kandi nyine rurahari. Ibyo bintu bazabidusobanurira. Navuye mu rubavu rwawe kandi nsubiramo ndarwuzuza. Kandi haruzuye. Kandi naravuyemo. Ni inshoberamahanga, Bibiliya ni inshoberamahanga. So guys, twese kuganira tujyana akaganiro twari twasohotse. Noneho sinibwo ahantu byaturutse. Sheri uraza kunyibutsa ahantu byaturutse. Ukuntu byatangira. Ukuntu twabivuzeho. Muza akakandi kavuga gutyo. Uko byatangiye? Uze kubinyibutsa ukuntu sinibwo ukuntu twabitangiye. So noneho sheri turaganira, noneho aza kumpa story yuko ukuntu kera araza kutubwira ni muhe mwaka yari afite igihe kingana iki, aza kumbwira uburyo yari afite umutipe ngo w'inshuti ye. Noneho ngo umutipe w'inshuti ye sheri aza gukundana na mushiki w'uwo mutipe w'inshuti ye. No mutipe w'inshuti ye naravuga ati nanjye sinatangwa sha cya Bertrand gifite mushiki wacyo mwiza, reka nanjye njye gutereta mushiki we. Amaye nka data. Ubwo urumva abahungu babiri bakundanye baterese, umwe aterese mushiki w'undi aterese mushiki w'undi. Araza kutuganira urwo rugendo ukuntu byagenze nuko byateretanaga. Aza nubu ndacyabitekereza agaseka. Niyo mpamvu namubwiye sheri mbabarira. Iyo story iraryoshye. Tuzayiganiriza abakunzi bacu, utubwire ukuntu mwinjiye mu rukundo, se mwari muzi ibyo mukora, niba mwarakinanye n'iby'abana nabo bashiki babo, muze kubitubwira ngo tubeshye. Kaza kutubwira niba mwakinye n'iby'abana. Cyane. Njyewe nigeze gukina iby'abana, nangize kumva ukuntu nakinye iby'abana. Cyane. Nuko ubwo ngubwo arantekereza iyo story, niyo mpamvu nanjye nshaka ko iyo story namwe ayibabwira, muze kure ukuntu cya sheri kera cyarateretaga we. Ako shu. Nzari ni icyana cyiza cy'igisore cy'igitipe abakobwa yaga n'amaso gutya babareba ibikobwa bigahita biva mu byabyo. Amaso n'uburyo ugenda ujya uhasiga hano, kuko aya maso azakora ibyakabara. Gitangiye gufiringa ukuntu cyabigenza, turarwanira mu kiganiro. Arimo kurifiringa sha. Oya. Naho uvuga vuba vuba. Wacapurisha nyine. Kandi kinishije umutima akantu karandiye ku mutima ngo ndi kubifiringa we shu none abifiringa ntuze kubinyereka kuri kubifiringa ariko guys ubwo rero sheri ibibazo nakubarije hariya n'ubu ngiye kubikubaza ariko banza utubwire ukuntu byatangiye ukuntu mwaje kwiyongoza gukunda bashiki b'inshuti zanyu byatangiye gute mwanganaga mute mwahuriye he banza tubwire kwanza mwanganaga iki mwahuriye ibindi ndaza kubikubaza nakuguhishamo makosa ko ndi bubifuhiremo ukuntu bimeze rero umbwiza ukuri ntago utubwiza ukuri ntago ndi bufuhe oya ndenda kubwiza ukuri koze ukuntu bimeze n'uwo nguwo nawe yaranashatse ubu ngubu ntuvuge amazina nta kibazo nyine kwa kundi umuntu abakira umwana umva nakwibuka se n'igihe Imana yanjye aho akabyibagirwa njye ubundi kera njye ndi umusitari ubundi ntabwo ari iby'ubu gusa ayiwe utazazana amafoto yanyu nzazana amafoto mbere kuko ari umusitari kuki ntari nzi kuri bubivugemo ngo nzane amafoto murebe ukuntu yambaraga yes ntabwo ari iby'ubu gusa njye nari ndi umusitari nyiyambarira paketi kabisa biriya bintuza bya rakasi biriya by'ibintuza bya basiketi bakina basiketi kabisa nk'igikabutura kigera hano Air Force njye wambaye Air Force muri iki gihugu wa mbere urumva yes umva no ku ma bring urumva bring nini hano n'aka bring nakubitaho kabisa nk'undi umusitari kabisa ntabwo ari iby'ubu wari ufite imyaka ingahe ni bya byadoresa nyine ntabwo nibuka imyaka ntabwo nibuka ariko ni kera muri za 45 hafi aho kabisa umva ni kera umva n'isura itaragaragara ko ari njyewe nzabereka amafoto ariko ntawazanyuzamo udufoto nzabanyuzamo nk'udufoto dutatu hano murebe ukuntu yari umusitari n'isura itaraza ko ari nzayabereka ariya mafoto ntuzambuze urumva n'isura itaraza ko ari njyewe ubona ko kabana nsekeje ndetse ukuntu ariko birasekeje azambaye bazadushyiramo udufoto dutatu nzadushyira sibyo noneho biba gutyo noneho ariko mbere yaho iyo mba umusitari njyewe nakunda kwiyambarira ariko nkunda no kwisengera burya nkunda gusenga ibintu by'abakobwa wapi bitandimo kare bitandimo noneho umunsi umwe nza umutipe inshuti yanjye bana badukorera icyo kiganiro aza ko yatambuyemo ntabwo nkuvuga izina humura umutipe inshuti yanjye twagiye kubatizwa urumva twagiye kubatizwa we yaje mu idini ya ADEPR ari mushiki wanjye akurikiye yewe nawe yarabivugaga araza arabatizwa twabatijwe n'igihe kimwe umutipe inshuti yanjye turabatizwa tugira ute akazatereta coke ntacyo ntupfuye mushiki wawe se oya kare nese wamujyana mu mago mushiki wawe kumbi nanjye nakundanaga na mushiki we mbese akundana mushiki wanjye nanjye nkundana mushiki we biba gutyo urumva nta muntu washoboraga kubabaza undi uwabaza undi yashoboraga guhita amubwira ati nawe uzababaze kurya na gutya niko biba bimeze tuvuge niba wenda mushiki wawe mbabaje n'urugero nanjye nkabwira mushiki wanjye ati nawe gutya na gutya mubabaze nanjye yambabaje nabo bashiki banyu babaga babizi ko muku babaga babizi kandi nawe yazaga kudusura nta kibazo byabaga bizwi mbese twari tukiri abana ariko nawe nkagira ikibazo kubera ko nari nkijijwe cyane ariko nkabivamo buri munota nkumva ni icyaha nkumva mbese bimeze ukuntu noneho ndabyibuka umunsi umwe nigeze kumwandikira akaretere wumva turetse kuba tugezweho yandikiye akaretere keza noneho amwandikiye njyewe kuko amuha biba ikibazo ndakamuha koko ariko ncika ubwoba ndakamuha aragasoma noneho hashize nk'iminsi itatu ati babaye nakoze icyaha mani mbabarire amubwira ati kakarete kamwe ukamwaka urumva noneho birongera binyanga mu nda nandikira kandi karete noneho nshyiramo n'amafoto kuko yari yansabye amafoto yanjye nari nyafite ya danje nyine urumva yose nari nyafite nanjye byaranyoroheye guhita nirukanka nyakubitamo amafoto ndayamuhereza nyamuhereje nanone hashize akanya numva none nkoze icyaha ndavuga ati si ibintu ndongera ndamuhamagara amubwira ati mbabarire ntabwo bindimo amafoto yanjye aravuga ngo wandike urume ntabwo bindimo kuko njye numvaga ku giti cyanjye nkoze icyaha pe kuko Kuko nasengaga cyane, nubwo nawe munsi utari, ariko nasengaga cyane. Noneho umukobwa nawe inshuro ya nyuma ubwo icyo gihe yansubije ubundi bwa gatatu, noneho nza kuyamuha ariyo nshuro ya nyuma na nyuma. Uyamwereye yakwatse amafoto yamuhaye njyewe wibutse ko amubabaje. Ndongera njya kuyamuha, yamuhaye hashize nk'icyumweru nanone binza amati, noneho tatu umwanzuro gutya gutya. Ibyo byabayeho neza gutya serious. Noneho bimaze gutyo umukobwa we nawe aratsemba yanga kuyampa, aravuga ati ntayo ngo nongera kugusubiza serious. Nawe ndavuga ati ndajya kubibwira mama wawe, ntajya kuvuga gutyo. Noneho umukobwa nawe ati aramaramara avuga ati ntacyo uzagenda ubivuge, ntako ntayo ngo nongera kuguha. Inshuro eshatu zose unyuka amafoto nyirabisubiramo arayanyuma neza, n'ubu wasanga cyafite wenda niba ataraciye cyangwa byagenze gutyo kuko yarashatse, ariko ni kera cyane. Bigeze aho ngaho icyo nakoze ni iki, naracecetse nyine, mbese nayo kujya kurega nkaba n'ababyeyi babizemo muri biki byose, naracecetse ndatuza, ndavuga ati okay reka nicecekere niturize. Ndituriza. Bigeze aho ngaho ubwo nyine nkazangenda nkamucaho nkamusuhuza, tukomeza kwibera inshuti gutyo, ariko nkumva bindimo ubundi bikamvamo ubundi bikamvamo ubundi bikanjyamo gutyo gutyo gutyo. Nkavuga nti ya kubera ko ngiye namenye Imana kera cyane, umva nifite imyaka 5 narasengaga, nakoraga amasengesho y'iminsi ngahe hafi 5 ra oya 10 gutyo hafi aho. Ariko urya nimugoroba oya amasengesho seke abiri yose narakubita iminsi 5 ntabwo wayishobora gukora. Oya pani iminsi 5, iminsi 2 mfite imyaka 10 gutyo hafi gutyo, ntabwo ari iminsi 5, iminsi 2 nkafata amasengesho. Urumva namenye Imana kera, urumva biba gutyo rero. Noneho biza kurangira kuko yaza kudusura nkakira, nanjye nkajya kubasura bakanyakira gutyo na gutya. Noneho nanjye kubivuga ariko oya ntacyo oya ndavuga nanjye kuvuga uwo muntu wari we, ariko byahita bigaragara byahita byumvikana kuko baranamuzi arazwi. None se waraguvuze izina rye araguvuze iwabo? Oya icyo nanjye kuvuga navuga icyo nanjye kuvuga byahita bigira, urumva biba gutyo. Noneho ariko gusa byaje kurangira n'ubundi byayonze gutyo, byayenze gutyo biyenga ntazo ukuntu biyenze kubera cya kintu cyo kutinya. Noneho mbishyiramo cyane birayenga. Ese watinyaga iki? Wumvaga ko gukundana ari icyaha cyangwa ibyo ukoze mu rukundo, ibyo abantu bakorera mu rukundo nicyo cyari icyaha? Numvaga ko icyo gihe numvaga ko gukundana uri umuhungu undi ari umukobwa, numvaga ko bishobora kubyara icyaha. Bitewe n'iki? Kuko bishobora kugera kure bikabyara icyaha. Kuko hari naho ugera umubiri ukanga kwihangana ugasanga wenda bibaye icyo kintu nicyo narebaga cyane. Kuko ngewe nkundana ndeba igihe kizaza, ntaho ndeba iki gihe. Muri iki gihe nonaha biba byoroshye cyane, ariko igihe kizaza ntubuzi ukuntu bizagenda, kuko kandi n'urukundo uko ugenda ukundana rugenda rukura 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 ku buryo ushobora kugera hahandi udashobora kwihangana ugasanga bibaye makwi. Niba atari ibanga se kakabaro watubwiye wamwandikiye kari karimo gutugambo, kari kanditsemo utwe tugambo, yari baru imeze ite, utekereza kumwandikira igitekerezo wakigize ute, kandi wenda munabonana mukavugana, ni gute igitekerezo cyaje cyo kujya kumwandikira narahemaga kumwandikira? Hari utuntu nk'udu surprise, nk'utu gift ukuntu wenda umuntu ashobora kubika akavuga ati unese wowe nta kantu ufite nakwandikiye, ntabwo kaze karite postale kariho utugambo gutya na gutya, n'abana bigeze kugasoma ejo bundi bakagize uraturuka ndakibuka kariya ni nkatwo mbese mw'icyo gihe. Noneho ni nk'akantu mbese nari nkoze kugira ngo akabike kwa kundi wajya ahora akabona abone ati avuga ati gutya na gutya. Nyine winjijisha amagambo wamwandikiye ni nkayahe muri iyo baruwa? Ndagukunda, tubwire ukuntu watangiye, niba watangiye itariki. Ntabwo nabyibuka, wabyibuka kuko sinabyibuka nyine watangiye ukandika ute nyine, ese ubyandika wumvaga umeze ute ibyiyumviro byawe uri kukandika? Oya ntabirenze, ntabikanditse gusa n'ubundi kubera ko muba umuntu mwamubonana kandi muhamukundana, ntimuba muvuga ati wenda ugiye kumusaba urukundo cyangwa agiye kugusaba urukundo, nakanditse n'ubundi dukundana. Tubwira utugambo wamwandikiye. Ntabwo nkwibuka, ni uko akunda kuba ati aka kabaruwa uzakabike ujye ugasoma uko bukeye n'uko bwije kakongera imbaraga gutyo. Uradupfunyikiye ntabwo oya watubwije ukuri koko. Oya tubwize ukuri. Aka kabaruwa ndakakwandikiye uzajya uhora ugasoma kakongerera imbaraga. Oya mukunzi wanjye sheri ngukunda urukundo ruhoraho atubwire neza wawe akakutujije. Ubanza urumva kubera ko nge bo icyo nibuka neza ni papa si yako karete. Aho papa si yako ni iki nako kukabika kugira ngo ajye gasoma niyo mpamvu birimo ntabwo byibuka byo byabirimo. Yes. Kuko wabiyoberwa. Serious sha. Uzikunda ari kera ariko nyine utugambo wamwandikiye nawe uranakosha. Ariko bakunze bacu baraza kwereka baza gushishamo amafoto murebe ntagira isura pe. Numva ni kera icyo gihe cyose ntagira isura inkanze gusa. Okay. None se hari ukuntu iyo abantu bagitangira gukundana ureba umukunzi wawe ukahita wumva ubwoba burakwishe kandi washakaga no kumubona. Iyo mwahuranaga n'uwo mukunzi wawe byagendaga bite? Ugira ubwoba just. Oya tubwire. Murahuye ugiye kubasura iwabo. Winjiye mu nzu iwabo barahari. Wabyitwaraga mote? Oya ntacyo ninjiraga nyine nk'umuntu uri mukuri. Tuzijisha winjiye wabasuye wicaye urimo urareba umukobwa ntabwo kaburagamo ushobora kugira koba cyane cyane wenda wasanze nk'ababyeyi ukagenda wikandagira ati se biragenda gute gutya na gutya mbese ukagenda wikandagira ako koba nibyo akakuvugiye ibyo ntakuvugiye mwicaye mu nzu cyangwa se mwicariye hanze urimo urareba umukunzi wawe hariya n'ababyeyi hariya iyo wahageraga ukamubona ibyumviro byawe wumvaga bimeze bite ese iyo watahaga yaraguherekezaga ababyeyi be bahari byagendaga gute? Yaramuherekezaga ntabwo byabura n'ababyeyi bahari akazana na musaza we. Oya musaza wari igihe najyaga atabizi yajyaga atabizi wenda nawe yaje mu rugo yazaga kubinda mushiki wawe ntabwo tujya kubinda uti ntese no kumva ibyo bavuga tukaburanya tukabusanya gutya. Okay ariko inshuro nyinshi ntabwo wageragayo gusa ngene ababyeyi be barahari iyo wasangaga ari we wenyine uhari mwabigenzaga gute mwagana gute tuganira mwicaraga mukifata muto? Ya twicaraga neza cyane ko njye ndi umurokore cyane ndi umukristo. Ese ubu wakwicara nabi ko nta mugabo wicara nabi cyane ko ndi umurokore urumva hagendaga tukaganira bisanzwe kuko mbo ntabwo habaga sinajyagayo ari wenyine gusa habayo n'abarumuna be mbese abantu bana bara iyo ababyeyi batabaga bahari barumuna be nibo babaga bahari. Njye ndashaka kumenya iyo mwabonanaga umusuhuza mukicara mukaganira wiyumva gute wagiye gusura umukunzi wawe? Niyumvaga nte? Niyumvaga bisanzwe nyine nkuko nyine ako bakarazaga ariko nyine nkumva ndishimye n'agakundo kakaje nyine nkumva ndishimye biraho ya mukaganira nk'uduki nta kintu twaganiraga gusa ati ntibyaho ngaho ase ndabyibushye kaganira ko ibyo ni kera rero waduhishe n'abakunzi bacu bazabibona ko ari ibintu wagiye uduhishe. Oya ntabyo ni kera urumva nkiri umwana nta biganiro abana baba bafite. None se iyo yakubazaga ati amafoto yanjye niba ari wowe wanyandikiye urabinyambuye ubitwaye iki wabashaga kumusubiza iki? Ntabwo naje kumenya ko ari icyaha. Kuko kwandikira ibaruwa ni icyaha kuguha amafoto ni icyaha. Wese wumvaga ari ikihe cyaha gutanga amafoto no kwandika ibaruwa nta bikorwa mwakoze bibi? Bo hari ikintu ukora ukumva ko umutima wawe ntabwo muhamanye ariko hari n'icyo ukora ukumva umutima wawe murahamanya pe. Rero hari igihe nabikoraga nkumva umutima wanjye nyuma urimo kundega wajya gusenga ukumva isengesho ntirizamuka nanditse ibaruwa nshyiramo amagambo meza hari ukuntu bimeze ya kandi muri njyewe numvaga ko nta kintu numvaga nta ukuntu nakundaga Imana numvaga nta muntu wundi nakunda kuko numvaga ko abenshi Imana imbere yanjye numva rero nicyo kintu cyageraga. Wiyambare pocket yawe ese wumvaga imyambarire wari ufite icyo gihe iyo itabaga ari icyaha ukumva ko gutereta umukobwa aricyo cyaha? Oya numvaga ko wiyambariye ntawe ucira urubanza ntawe ututse ntawe ugize ute ukigendera numvaga nta bibi. Ariko kumva gukunda umuntu ari icyaha? Nkumva gukunda umuntu igitsina mudahuje mukazagera kure bizabyara icyaha. None se niba muri wowe warumvaga hari icyaha kuba wakunze umuntu iyo wabonaga ko abantu bababonye abantu barambonye mpagararanye n'uyu mukobwa mu nzira ndimo ndavugana nawe wumvaga noneho bimeze bite par rapport y'uko noneho wamwakaga amafoto wumva ari icyaha? Oya nacungaga abantu dusengana niho nacungaga cyane ntabwo ndebe ko bambona urumva ntabwo bambonaga rero warihishaga? Naritsimbaga ku buryo batambona kuko avuga ati nibambona baraza kubibwira mu idini. Ntabwo ababyeyi baje kubimenya siko mukundana? Oya ntacyo bamenye mwarabatsimbye murabahisha cyane. Mushiki wawe akaba abizi. Ni nayo mpamvu icyo gihe by'amafoto namubeshye ngo ngiye kubibwira mama wawe, birangira ntabimubwiye kubera ko ntabwo yari kubiza, kuko byari kugera hose bikahagera. Se nk'ubu iyo uza gucika ukabibwira mama uti njye ndashaka ko runaka amafoto yanjye namuhaye, yari kugenda akabimubwira akayama. Ariko nari kuba ngize ute, nari kuba nkoze ikindi kintu. Ntabwo uribuka icyo gihe imyaka mwari muri nk'ingahe se? Ntabwo nibuka pe, sinagereranya, sinibuka pe. Wari warangije primaire se warangije secondaire? Ndumva hari muri primaire hari cyangwa secondaire hafi, ntabwo nibuka neza. Wayirangije wirimo kimwe muri icyo nari hafi aho. Ntabwo nibuka neza. Ugereranije urukundo rw'icyo gihe noneho n'urukundo waje kwinjiramo umaze kumenya ubwenge, uvuga uti gukundana si icyaha, ahubwo icyo ukorera mu rukundo nicyo cyaha. Utekereje urwo rukundo rw'icyo gihe ukayatekereza n'urwo rukundo umaze gusobanukirwa neza, noneho icyaha nyirizina kiba ryari, kiba haba habaye iki? Ugereranije izo nkundo, kuko wenda hari abadukurikira baba badoresa abana bato bakijya mu rukundo, ugereranije urwo rukundo rw'icyo gihe n'urukundo rw'umuntu amaze kumenya ubwenge, ubona ni iyihe nama wagira abantu bakinjira mu rukundo bwa mbere, ari urwo rukundo rw'ubwana cyangwa urukundo rwa nyarwo? Inama nabagira ya mbere, burya urukundo rwa adolescent yego hari igihe biba biri ngombwa bitewe n'amaraso, ariko nanone ahanini urukundo rwa adolescent rurakudindiza, ugasanga nturimo kwiga neza, urimo kwitekereza wa wundi mukundana, kandi nyamara simuzabana harimo kugutesha igihe gusa, kandi nawe ukamutesha igihe, kandi ibyo wagafokasinzeho nturimo kubifokasingaho, ahubwo urimo kwitekereza wa wundi. Mbese mu yandi magambo, ntacyo ngiye ku giti cyanjye, ntacyo ruba rumaze mu ruhande rumwe. Ikindi hari igihe ruba rutegura urwa nyarwo, sibyo? Nabyo birashoboka, ariko muri rusange tugendeye ku nyungu z'umuntu ntacyo ruba rumaze urukundo. Tugenda ku nyungu z'umuntu ntacyo bari rumaze ariko kudindiza, kuko hari benshi banava mu ishuri kuvuga ati runaka yanyanze kwiga byanze, umuntu akava mu ishuri, kandi ugasanga mbese ubuzima bwe burangiriye aho ngaho, ugasanga si nawe babanye nyuma yaho. Yari inama nabagira nuko niba urimo kwiga, niba hari ibintu fokasinzeho, fokasinga kuri ibyo bintu, ibindi igihe cyo gushaka kibera igihe cyacyo, igihe cyo gukundana kibera igihe cyacyo, ureke kuvangavanga ibintu. Ubu uri mu gihe cyo kwiga, iga, asigaye ushaka uzashaka umugore. Noneho abari mu rukundo nabo rwa nyarwo, abari mu rukundo rwa nyarwo bazi ubwenge, shaka kumenya uwo muntu nta no kwangiriza igihe. Niba umuntu ataguha itariki y'ubukwe muzakorera, cyangwa igihe cy'uko muzakorera ubukwe, ubwo urukundo rwanyu rufite garanti. Urumva ni ikibazo. Niba umenya icyo kintu ukamenya ati wenda dufite gahunda yo kubana, yo kuzabana itariki n'iyi cyangwa umwaka n'uyu, aho ngaho hose hava byibura. Yego hari n'ababivuga bakaguhinduka, ariko byibura uzi gahunda, kandi nabwo ukirinda kuryamana nawe mbere y'uko akujyana mu mago. Hari akabazo mpise agatekerezo mpise nunguka, nashaka kukubaza uwo mukobwa mwakundanaga byarangiye gute? Ese nyuma yuko birangira ntabwo mwigeze mwongera guhura ngo mwiyibutse ati sha mu bwana rwose buriya ibintu twakoraga byari ubugoryi, byari iby'ubwana? Ntabwo twigeze kongera guhura, byarangiye gutyo. Just nyine mubwira ati njyewe ntabwo bikindimo, nacishijwe gutyo. Utanamubwiye impamvu gusa, umubwiye gukizwa gusa. Mubwira ati ndumva ari icyaha. Abyakira atewe? Biramubabaza ariko barabyakira. Ariko yarababaye. Ntese byari kugenda gute? Gusa nyuma vuba nibwo twahuye, nabwo duhura, nabwo ncaho twaturi kumwe nkabyibuka, duhura, ariko ntiyambonye we kujya ntamubonye, ariko yarashatse afite umugabo, nta kibazo cyane. Isaha ya none aha mugiye gutya, cyagiye mwarahuye nyine, we ntiyakubona, isaha none amukwitaye gutya mugahura, nta hantu uri bumukwepere nawe nta hantu ari bugukwepere, ni nkahe magambo mwaganira? Oya ntayo, ntamusuhuza bisanzwe, nikomereza. Yes. Ushobora kujya kumusura iwe cyangwa akagusura? Kumusura cyangwa akansura? Muri rwego buriya biterwa n'umuntu uko we aba ameze, ariko kuri njye Jewe kumusuhuza cyane cyane ko abantu baba bari na bize bihugiyeho, ntabwo nagira. Nk'abo ubu ukicara ukavuga uti shaka tujye gusura uriya muryango pe, uriya mudamu twigeze gukundana kera, tugende kubasura. Cyane nawe mugahura ati yo sha Bertrand numvaga nshaka kuzabasura rwose, ntuye mbasura. Uzi buriya se njyewe ukuntu meze, njyewe niyo mpamvu navuze ati buri muntu afite uko yumva ikintu. Njyewe ukuntu njyewe meze, burya iyo narangizanyije n'umuntu tuba turangizanyije, dushobora guhura nkamusuhuza ngacaho ntagacaho, ariko ibyo kuvuga ngo gusurana ntabwo biba ari byiza. Ariko ntabwo ako se akandi kabazo buriya tumubara nko mu ba ex, cyane ko wenda mutari muzi ibyo muri mu byo ari byo, buriya twamwita umu ex, twamwita abantu bakundanye ari abana gusa, twabyita iki buriya? Bo icyo wabyita byose, ariko gusa igihe buri kintu cyose kigira igihe cyacyo. Uko icyo gihe ntabwo navuga ngo umuntu agarura, erega hari igihe burya hari ikintu kibaho, hari igihe ukururana n'umuntu ukagenda wibuka ibihe gutya na gutya kandi byararangiye. Urumva ibyo bihe rero biba byararangiye, niyo mpamvu cyokora guhura ukamusuhuza sava ugacaho, ariko byo uvuga ati gukururana bya hato na hato, gusurana kugira ute, kuko cyane umuntu ntabazi n'ukuntu urugo rwabo rubanye cyangwa se urugo rwacu rubanye. Aho ngaho hashobora tuza abantu benshi, cyane baca abagabo babo inyuma cyangwa baca abagore babo inyuma bitewe n'ukuntu zibanye. Ubwo rero iyo bigenze gutyo hakazamo icyo cyuho, abantu babanye bagatangira gusurana utazi uko ingo zibanye, bashobora gukometana kongera gucomekana n'ubundi mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iki gihe hari ingo zibanye nk'uko ukuntu wari ubivuze, umugore akita afite umu ex akabwira umugabo ko hari famiye izaza kubasura, wa mu ex nawe akabwira umugore we ko hari abantu bo mu mafamiye mu miryango biva bazasura, akaza gusura urugo rwa Bertrand na Jenny kandi wenda ari umu ex wanjye, njye nkakubwira ko ari famiye tuziranye. Noneho natwe tukazajya gusura ya famiye tuziranye y'inshuti tuziranye kera, bigakomeza gutyo byitwa ko ari imiryango ikundana, ariko hagati aho umugabo n'umugore we hariya basambana n'undi mugore n'undi mugabo nabo basambana, icyo gihe bakabyita ko ari imiryango ihura ikajya isurana. Niyo mpamvu ushatse kukubaza ngo iki gihe mwasurana cyangwa okay, hari abasurana koko nta n'ikindi kintu bagamije, barigeze no kumenyana, ariko 90% wa mugani w'ibyo bavugaga baba bagishaka gukomeza kwibuka ibihe banyuranyemo. Hari n'igihe wa mugani bitewe n'uko bakundana ingo zibanye bikururanaho bagakomeza bakitsitanaho, ugasanga Bertrand abyaranye no kwa runaka byitwa ngo ni inshuti bakundana, ugasanga umwana wawe ari hariya, njyewe mbyaranye n'uriya mugabo mwita uwawe. Ibyo bintu bireze biranahari mu miryango imwe n'imwe biba birimo, ariko abantu benshi batabizi. Ni ndumva wenda tugana ku musozo twagira inama abantu basurana cyane bitwaje ngo ni imiryango ikundana, bajye bareba hari igihe haba harimo utuntu n'utundi cyane byo bajye babanza bashishoze. Burya umuntu ni na byiza kumenya famiye y'abantu bose, ati uyu muntu gutya na gutya famiye nizi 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 nizi, ukabimenya. Nubwo amafamiye menshi nayo yabaye ibibazo, ariko byiburuka ukamenya abari nubwo bamenya abari bati gutya na gutya bihagije. Noneho inama nabagira ibyo bibaho cyane, cyangwa se hakaza umukozi mu rugo ati ni umukozi kandi aje kugira byose nabyo bibaho. Inama nabagira nta mpamvu yo kugira uti banza ushishoze yo kugira ngo wayi uwo muntu uwo mugore cyangwa uwo mugabo arimo kugufavoriza cyane cyangwa kugukura cyane kuri iyo famiye, kuki arimo gushaka kuyigukururaho cyane, ni iki cyabaye? Noneho nawe ubanze ucekinge amakuru yawe, ubanze wikontorore urebe ikiri inyuma yabyo. Ntusanga nta kibazo nta bibi, ntusanga harimo ikibazo bigende gutyo. Okay. Ubu byari ibyo ibiganiro byacu byari ibyo ngibyo nyine, ariko ngira ngo ku zindi nama n'undi umuntu nanjye hari inama nagira imiryango cyangwa se nagira abantu bakundana. Hari igihe umuntu akundana n'umuntu akananirwa kumureka kandi yarashatse, afite umu ex, ariko umugabo Umujyanye mu mago nawe aramukunda. Nkibaza ni gute ushobora gukunda umutima wawe umwe ushaka gukunda abantu babiri. Ex wangize kumwikuramo kandi urashaka no kubaka urugo rwawe. Ibi bintu wabishobora koko byakunda? Umutima wawe ni umwe wawuha abantu babiri. Uruhande njya nemera ko ibyo bintu bishoboka. Ushobora kuba uri umugore ufite umugabo wawe atakwitaho, atakumenya, irasiyo ayiha n'abana cyangwa amafaranga yo mu rugo arayagenera abana, umugore akajya kwaka abana amafaranga. Icyo gihe uwo mugabo ashobora guteza umutima mubi umugore, byatuma yibuka n'umu ex we bitewe n'uburyo amufashe nabi cyangwa se atamuha ke, atamuha urukundo. Umugore akavuga ati sinagiye gushaka uyu mugabo nzi ko azampa urukundo, none sindi kurumubonaho, ex arimo arampa urukundo, reka nyobere kuri uriya mugabo niwe uri kumpa urukundo. Kimwe n'uko umugabo nawe akeneye urukundo ku mugore we na keya ku mugore, yabibura bigakumbuza ex wa kera. Wa mugore we uratuma umugabo aguca inyuma ajye mu busambanyi, wa mugabo we uratuma umugore wawe aguca inyuma ajye mu busambanyi. Ikiriho cyo mwabanye mukundanye, nimukundane, ibyo byahise harahise. Na Bibiliya avanga ibya kera ntimubyiteho. Wowe wiyubakira urugo rwawe, ukundane n'umugabo wawe n'umugore wawe, ureke aba ex ubara abaretse ubabona. Ndumva ariyo nama nabagira ngewe. Kandi nongeraho nuko burya nkuko bivuze ni byiza ko habaho kureka wa mugani kurekura. Kuko wa mugani ugatekereza impamvu utabanye n'uwo mu ex, ugaha impamvu ahubwo cyane impamvu wabanye n'uwo muntu muri kumwe, ikakubera impamvu yo kuvuga ati wayi nta kontrola ibintu bibiri, ugasanga bibaye ikibazo. Tubashimira rero mwe mwakoze subscribe n'abiteguye kuyikora nonaha, n'abadusharingira bakadutangira ibiganiro hirya no hino. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha, ibasubiriza aho mwakuye. Kandi ntibibagirwe n'abashasha nabo, n'abashasha badufyondereho, bajye badushyira no ku masitati no ku ma TikTok, hose tuzamuke ntabwo turashaka. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.